unaniwe abama farashi mbese nibaza uzashobora guha gana nabo mbese yorodani ni yuzura mbese uzabasha kuyambuka ikigukwiriye ubu kwari ukwitegura ukuzahagarara muri ibyo bihe ukimenyereza kubana na Yesu akakubashisha kuzatsinda arukumu nahura ibigeragezo byoroshye cyane muri ubu buzima bikamuca intege bikamugusha akava mu kwizera mbese uwo natumizwi mbere y'abakomeye ngo asobanure iby'ukwizera kwe niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe abamafarashi mbese nibaza uzashobora guha gana nabo mbese yorodani ni yuzura mbese uzabasha kuyambuka ikigukwiriye ubu kwari ukwitegura ukuzahagarara muri ibyo bihe ukimenyereza kubana na Yesu akakubashisha kuzatsinda niba twe tunanirwa kuruka isabato muri y'imisihi y'umudenezo ubwo tuzakubitwa tuzira kuyiruka bizaba bite mbese ko dimanje igiye gutangazwa ngo turuhuke umunsi wahimbwe n'abantu niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe abamafarashi mbese nibaza uzashobora guha gana nabo mbese yorodani ni yuzura mbese uzabasha kuyambuka ikigukwiriye ubu kwari ukwitegura ukuzahagarara muri ibyo bihe ukimenyereza kubana na Yesu akakubashisha kuzatsinda turimo jewe ndabona tudamaraye kandi akaga ndakarengare biturindiriye tuve mu byo turibo bidafite umumaro turangamire ubwami bw'ijuru niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe abamafarashi mbese nibaza uzashobora guha gana nabo mbese yorodani ni yuzura mbese uzabasha kuyambuka ikigukwiriye ubu kwari ukwitegura ukuzahagarara muri ibyo bihe
kubashisha kuzatsinda ngavibenyereze kubana na Yesu aza kubashishe kuzatsinda ngavibenyereze kubana na Yesu aza kubashishe kuzatsinda.